Itagira igikombe cya shampiyona, itagira, ifite Peace Cup nazo washidikanya, ukajya kumva ukumva umuntu aritoreye, nta no kubaha Rayon Sport, ikipe y'ubukombe. Twebwe turi ku gikombe. Ibi bintu byari byoroshye, byari byoroshye kuko turi ku mwanya wa mbere muri shampiyona. Byari byoroshye Peace Cup tunayireka, tukayivaho, tukayihorera, tukicara abandi bakaza bakayikina. Ariko nyuma yo kumva amagambo y'aba bantu, byari byiza ko tubanza guca umurongo, abantu tukabigisha Rayon Sport icyo ari cyo. Hari abantu bari batangiye kuyibagirwa, hari abantu bari batangiye kuyivaho, hari abantu bari batangiye kuyibagirwa, batari bazi Rayon Sport icyo ari cyo. Ariko reka nongere mbibutse kugira ngo nibajya no kuryama bajye babyibuka. 1998, ikipe ya mbere yo mu Rwanda yakuye igikombe hanze yari CECAFA y'ama clubs. Iyo ni Rayon Sport. Iyo ubwayo yaragiye muri Zanzibar mu bihe bitoroshye, byari bigoye cyane, ikora ibishoboka byose ku mbaraga nyinshi cyane zishoboka, iragendeza mu gikombe cya CECAFA. Iyi Rayon Sport yongeye gufata ibendera ry'u Rwanda, ibendera ry'u Rwanda, iragenda igera muri 1/4 cya CAF Confederations Cup. None nugenda inzara ikakwicira iwawe, ni ngombwa ngo wibagirwe ibigwi by'abandi? You owe us respect, icyo ni icya mbere. You owe us the respect. Nujya no kuvuga, jya ubanza urebe ikipe ugiye kuvuga ni iyihe. Uratinyuka mu kanwa kawe ngo Rayon Sport ngo Ariko Wasiri, Narababaye cyane. ariko Wasiri, Ni nayo mpamvu numva ngiye kurira. Wasiri, bamwe bagenderaga kuvuga ko yarabatsinze muri shampiyona imikino yombi, avuga ati agutsinze nawe yagiye ako gahinda. Ahubwo wowe ntiwavuga ko ufite ibyishimo, kuko utangiye utubwira ngo ufite agahinda gakomeye cyane. Ikintu kimwe cyabaye, Rayon Sport yahinduye umutoza. Yatoje match yiwe ya mbere ya Mukura. N'ubundi abayirebye, ibi byabaye uyu munsi babibonye icyo gihe, ibyabaye uyu munsi babibonye icyo gihe. Rayon Sport ifite staff technique imeze nk'iya Man City ikibamo Pep Guardiola, ifite umutoza wungirije ari we Mikel Arteta. Uba ureba uburyo Rwaka Claude yungurana ibitekerezo na Ayabonga Lebitsa, ukabibona ko there is something big bari guplanninga. Niba murebye match ibereye hano muri Stade Amahoro, urabibonye ko Rayon Sport irakinnye, irawutambaje, irakinnye, ibonye igitego. Ni cya gitego ubona nyine ku buryo ushobora no kujya muri banki bakaguhereza inguzanyo, bakaguhereza amafaranga, ugatangira ugakora business yawe. Niyo mpamvu rero kuri Rayon Sport, match ebyiri turabizi ko twazitsinzwe. Twatsinzwe match ebyiri, ariko noneho twarebye birapfira. Ikibazo cya mbere twibaje, twaribajije ngo birapfira he? Nicyo cyari ikibazo cya mbere. Dusanga dufite umutoza ufite ikibazo cy'uburwayi. Byabaye ngombwa ko nawe atubwira ati: "Ewa, ubuzima ndabona butamereye neza, reka tubyumvikaneho, murebe undi muntu ubibashije uri hafi aha, ikipe tuyisayidire." Aho umutoza uri muri interim afatiye ikipe, atsinze match ya Muhazi, atsinze match ya Etincelles, yanganyije match ya Mukura ibanza, atsinze match ya Mukura yo kwishyura. Zibaye match enye, match zibaye enye. Izo match enye zose ntaratsindwa match imwe. Ibi birakwereka ko icyahindutse si umutoza gusa, ahubwo na speech y'ibyo abakinnyi bumva byarahindutse. Nk'umuntu uje mu myitozo ya Rayon Sport, abakinnyi tumaze kuzana aba steward bazajya babirukana ku kibuga cy'imyitozo kubera ko baryoherwa n'imyitozo, bagashaka kurara mu kibuga. Imyitozo ya Rayon Sport iraryoshye cyane kurusha n'iyi match mureba hano. Ndabatumiye buri gihe. Rayon Sport nijya gukora imyitozo iruta match nyinshi z'amakipe yo muri Première Division hano ya shampiyona. Niyo mpamvu rero ubu ndababaye kuba dutsinze igitego kimwe, turababaye cyane. Ariko Basiri, Byagombaga kuba bingana? Kuva kuri 2 kuzamura, 2 kuzamura. Wasiri, match irangiye, bamwe mu bakinnyi ba Mukura ndetse n'umutoza basohotse biramata bavuga ati igitego cya offside, action ya Bedi Biramarira Bedi, na reaction yawe kuri wowe ni iyi? Ariko se ubundi usibye n'abo bakinnyi baba bavuga gutyo, dufate nk'urugero nkamwe mwari muri stade, reka tubare ko wenda ari offside, wayibona ute n'uriya muvuduko Abedi aba afite? Wayibona wowe ubwawe? Wayibona ibaye ari nayo? Reka dufate nk'urugero, ngiye sindareba amashusho, nibwo tugisohoka ku kibuga, sindareba amashusho, ariko se reka tubitekereze. Reba speed Abedi yari ariho, reba speed Serumogo yari afite. Wowe uri umusifuzi, wakora iki? Ko na Sebwato ubwo ashidutse umupira uri mu nshundura, nawe ntazi ukuntu byagenze. Ubu ngubu asohotse azi ko match, Sebwato nibwo asohotse match azi ko irangiye. Hanyuma Wasiri, finali ni ku cyumweru, muzahura na ekipe ya APR. Ni ekipe muri shampiyona muyiri imbere inota rimwe. Match zanyu yaba ari ibanza yabanje n'ikurikira mwaranganyije. Kuri finali uraho ubutumwa abakunzi ba Rayon Sport, nayo igenera ubutumwa. Icya mbere, dufitiye umwenda ukomeye abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Niyo mpamvu muri kubona ndi kuvuga ntuje. Dufite umwenda ukomeye. Twahuye inshuro ebyiri n'ikipe itoje nabi, ikina nabi, ihagarara mu kibuga nabi, ariko izo match ebyiri, iminota 180 irangira tudatemwiza, match y'ubusa ku busa. Abareba bakakubwira bati: "Amafaranga twishyuye muri stade ntabwo ahwanye n'umupira tubonye." Twagombaga gukora ibishoboka byose ngo tugere kuri finale ya Peace Cup, kuko twari tumaze kubona ko bageze kuri finale. Igikenewe ni ikirere. Iyi finale ya Peace Cup ntabwo bizarangira ari ubusa ku busa. Reka tubare ko binarangira ari ubusa ku busa, hazajyaho iminota 30. Reka tubare ko iyo minota niyo birangira ari ubusa ku busa, ntabwo hazajyaho penalty. Niyo mpamvu umukunzi wese w'ikipe ya Rayon Sport, ku butumwa ndi kumuha, uburwayi, ngwino uzane na serumu muri stade. Umukecuru udashoboye kugenda atwandikire ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport, tuzamwoherereza akagare n'imodoka ijya kumuvana aho ari, tuze tumugeze muri stade. Umuntu urwaye ya ndwara ubona asigaje nk'amazuba 2, aze muri stade, abaganga ba Rayon Sport bazaba bari kumuvura ari kureba match. Buri muntu uwo ari we wese, nta muntu nkeneye ko agira impamvu ituma ataza muri stade. Inna lillahi, bismillah, lamin. Ibyo bintu bivuze icyo uvuze, Wasiri. Ndabisubiramo: inna lillahi, bismillah, lamin. Hari abantu batumva Icyarabu, basobanurira. Bagende bashyire muri Chat GPT, irabasobanurira, cyangwa AI. Inna lillahi, bismillah, lamin. Ndatumira abakunzi bose b'ikipe ya Rayon Sport baze barebe ikipe itoje. Dear brothers, mugiye kubona Barcelona prime imwe ya 2009 itembereza. Mfite ubwoba bukomeye cyane ko iminota 10 ya mbere y'umukino umusifuzi ashobora kuzasoza umukino bitewe n'ibyo ari kubona n'amaso. Ariko na mukeba nawe ntago aryamye, kuko nawe yatsinze Polisi, kandi nayo ni ikipe ikomeye. Nta kinamico ishobora kuba kuri Rayon Sport. Rayon Sport dukina filime z'abantu bakuru gusa. Uravuze ngo Zimwe za kabutura mu bisheke. Uravuze ngo ibyabaye nabyo byari ikinamico. Apocalypto. Izo nizo filime tuba turimo, imwe y'imiheto, amasasu n'imbunda zikomeye, zimwe sada. Izo mbunda z'imisada nizo tuba dufite gusa. Niyo mpamvu rero, brother, iyi weekend, kuri iki cyumweru, ufite umutima woroshye ntazi, umuntu ufite umutima woroshye ntazi. Ubwo se no mu bafana banyu ba Rayon Sport habaye umuntu ufite umutima woroshye, nawe ntazaze? Wawugira gute ufite se biramahira Abedi? Abedi aracyari kuri étape ya mbere yo gutsindisha amaguru gusa. Ariko Ariko bakavuga ngo nabo bafite Watara. Biroroshye kumuhagarika. Inzira yo kumuhagarika ni iyihe? Ni umwataka utsindisha umutwe gusa. Kupa inzira zituma imipira y'imitwe imugeraho. Ese ko utakirukanyisha umutwe, ku mutwe udakora ku butaka? Ariko Niwe muntu byoroshye. Abedi se wamuhagarika gute? Urutugu ruratsinda, ururimi ruratsinda, umutwe nturatangira gutsinda, kandi nawe azawutsindisha. Kandi ariko umuntu witwa Jangayi nawe yaguhaye ubutumwa. Yavuze ngo iki? Yavuze ngo ugomba kuza.